Bibiliya yigeze ihakana kunywa inzoga. Ku bw'inda yawe yakunaniye, ikavuga ngo birashoboka ko ushobora gufataho gakeya kugira ngo umuco nyarwanda hariho ko umwana iyo akosheje yahanwaga n'umubyeyi umwegereye, ariko ibyo ntabwo bigihari. Twongeye kubasuhuza inshuti za Hinduka TV muri uyu munsi mwiza Imana iduhaye wo kuganira. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, tubasuhuje turi mu Rwanda, mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki. Turasuhuza aba diaspora muri rusange, turasuhuza inshuti z'u Rwanda, Abarundi, Abatanzania, Uganda, Congo. Turabasuhuje bose mu izina rya Yesu Kristo. Dushimye Imana rero yemeye ko uyu munsi tuganira. Tugiye kuganira ku kiganiro gifite insanganyamatsiko nk'uko Madame Perezida wa Repubulika bitanzeho umurongo cyangwa se inama mu buryo bwimbitse. Tugiye kuganira ku kintu cyitwa tunyweresi. Muri iyi minsi ya none isi yugarijwe n'icyorezo cy'ibiyobyabwenge, ariko cyane cyane inzoga. Ndashaka kuvuga kuri ibyo bintu mu buryo bwimbitse cyangwa se busobanuye neza. Inzoga kuyinywa njye simbifata nk'aho ari icyaha, ahubwo mfata icyaha cyo kunywa inzoga mu bigendanye n'icyo yagukoresheje, kuko ntabwo Bibiliya yigeze ihakana kunywa inzoga, ahubwo iravuga ngo kubw'umubiri wawe wakunaniye, kubw'umutima wakunaniwe nywaho gakeya. Rero byakabaye byiza umenye neza impamvu Bibiliya ivugaho gutyo. Impamvu akenshi Bibiliya ivuga gutyo ni uko hari igihe usanga umubiri wawe ukeneye alcohol. Hari igihe ushobora kujya kwa muganga guhura na dogiteri runaka, umuganga arakubwira ati kubera impamvu y'uburwayi ufite, ari nayo mpamvu Bibiliya ivuga ngo kubw'inda yawe yakunaniye, ikavuga ngo birashoboka ko ushobora gufataho gakeya kugira ngo ubashe kubaho. Ikintu cyose ushobora gukora mu buryo bwo kugira ngo usove ubuzima bwawe cyangwa urengere ubuzima bwawe, mpamya neza ko Imana itapfa kukiguhora, ahubwo ikibazo kivamo ni ibigendanye n'ibikorwa wakoze. Rero baravuga ngo inzoga urayinywa uyikura mu kibindi, yarangiza ikagutamaza mu bagabo. Biba byiza turibaza ngo nihe mpamvu ishobora gutuma umuntu atanywa icupa rimwe cyangwa anywa abiri, atahe atahana uwo munezero, ataha atuje adafite ikibazo, nanatekereza abashe gutekereza neza. Kuko inzoga cyangwa se ikiyobyabwenge ni erema imwe cyane, ikintu kimwe ushobora gukora kikangiza plani z'ibyo wari watekereje byose. Ntekereza ko wanywa icupa rimwe cyangwa abiri ntabwo waza kuberwa gutaha iwawe. Nta nubwo ntekereza ko wanyweye amacupa irenze rimwe ushobora kuza kwibagirwa ko ufite umuryango ukeneye kwitaho. Ariko muri iyi minsi ya none ikintu cyateye ibi byose njye mbona cyabaye icyorezo bigendanye n'ibiyobyabwenge, ndaza kugishyira ku muryango. Umuryango, reka tuvuge ku buryo bw'umuryango. Kera tuvuka twavukiye mu miryango ifite indangagaciro, ifite ubumuntu, ifite urukundo, ifite ubumwe. Ariko kugeza iyi saha ikintu cyitwa ubumwe, agaciro k'umuryango karasenyutse. Tikasenyutse gute? Akenshi wasangaga umubyeyi yarwanaga no gutaha kare kugira ngo agere mu rugo. Hariho umuco uvuga ngo ntabwo umwana yemerewe kujya ku meza atari kumwe n'umubyeyi, akabasha gusangira n'ababyeyi be, akabasha kuvugana n'ababyeyi be, akabasha kungurana ibitekerezo n'ababyeyi be, ndetse za nama z'umuryango, za ndangagaciro z'igihugu, za ndangagaciro twatozaga abana ntago zikiboneka. Niyo mpamvu usanga umubyeyi yakagombye kuba afite inshingano nyinshi zikomeye zituma wa mwana abasha kwisanga mu muryango. Icyo rero ndaza kukivuga mu buryo busa gutya. Turaza kwisanga ko umubyeyi wa mwanya aherezaga umwana yawuhaye akabari. Byafashe indi ntera, byafashe indi shusho, aho umubyeyi ufite inshingano, ufite umwana umwe, babiri, batatu, bane, aho gutaha arabanza agaco mu kabari, akaza kwisanga atashye saa yine. Harya ba bana basangiraga na papa na mama ku meza, ba bana babanaga na papa ku meza, baraza guhura ryari?
igisobanuro nta kintu uko izo nshingano turaza kwisanga abana benshi bari kwirera ababyeyi batagihari. Bityo ibyo byo nabivuga mu buryo bugaragara kandi ni ingero zifatika. Kenshi nta mwana watahaga nyuma y'umubyeyi, ariko kugeza iyi saa abana bo bataha nyuma y'ababyeyi. Igisobanuro nta kindi ni uko hari inshingano nyirizina umubyeyi yamaze gutakaza, hari bwa bumwe yari afitanye n'abana be batagifitanye. Rero uko mbyumva nkahinduka TV, ndabyumva mu buryo busa gutya: umubyeyi nasubirana inshingano ze, niyongere yite ku mwana we, yite ku nshingano z'urugo, yite ku mugore we, yite ku bana cyane, kuko ejo heza h'igihugu cy'u Rwanda, ejo heza h'isi, kugira ngo tugire urubyiruko rwiza, tugire abana beza, abana bazabasha gukunda umuryango, biraza kudusaba igiciro gikomeye, biraza kudusaba kwegera ababyeyi cyane, tukabaganiriza bakabasha kumva ko hari ibyo batakaje bakagombye kuba bakora. Ibyo niyo babasha kongera kubisubirana, nabasha kongera gusubirana bwa bumwe bafitanye nabo n'imiryango, biraza gutuma tuza kugira urubyiruko rwiza, tugira abantu beza, kandi tubashe no kubaka sosiyete dukeneye kubaka. Ibyo rero ndaza gutanga inama mu buryo butandukanye, mu nzira zimwe na zimwe. Tureke guhereza polisi y'u Rwanda akazi kenshi ko guhora ivuga ngo dukure abantu mu muhanda basinze, tubafashe gutwara imodoka zabo tubagezeye amahoro. Wowe ubwawe banza umenye ko nuza gusinda cyane, nuza kunywa ibiyobyabwenge bitandukanye n'urwego wagomba kubinywaho, igisobanuro ni uko ubwawe uri buze gutakaza ubuzima. Kandi nuza gutakaza ubuzima, banza umenye ko ubuzima ubwawe ari wowe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ndashaka gusaba Minisiteri y'Umuryango ikintu gikomeye, badufashe begera umuryango. Inama batanga bazitange bageze ku mazone, baze hasi, cyangwa se bashyireho icyo twakwita ubukangurambaga, cyangwa se abantu b'abajyanama, guhera mu mudugudu hasi kumanuka, tukazaza ngo twegera mu rwego rw'igihugu. Badufashe izo nama batangira muri biro, badufashe zimanuke zize hasi mu baturage. Biraza kudufasha kugira sosiyete nziza, biraza kudufasha kuba babashe kwegera bababyeyi, kuba babashe kuganira. Barezi namwe mutwumva mu buryo butandukanye, turasaba kugira ngo nibura mubashe kuganiriza, mugire igihe runaka cyo kuvuga ku kintu kijyanye n'ibiyobyabwenge mu mashuri mwigishamo, mu bigo bitandukanye, tubashe kubona umuntu mwiza. Reka twongere tureme umuntu mushyashya, twongere twemere kuvuka bwa kabiri, twongere tugarura agaciro twabuze cyangwa se twatakaje muri iki gihe cya none. Icya kabiri, Iwawa Habilitation, ndaza kuyivugaho mu buryo busa gutya. Iwawa Habilitation ni ikigo cyashyizweho, gishyirwaho na leta kugira ngo kibashe kugorora abantu kenshi n'ab'ibiyobyabwenge, abanywa itabi, inzoga, urugomo rworoheje, abana bananiranye. Ndatekereza ndashidikanya ko Iwawa Habilitation baraza kutugororera abana babashyire ku murongo. Ariko ngo bashyize ku murongo, iyo bagarutse mu muryango baza gusanga wa muryango wasenyutse utagihari. Aho nacyo kiza gutuma haza kubamo kuvuga ngo hari umwana wasuye Iwawa yaravuyeyo. Bivuze ngo natwe ababyeyi turimo turongerera Iwawa Habilitation akazi kenshi. Tugerageze twegere abo bana bavuyeyo. Erega umwana ni uwawe. Kenshi kera twayaga tuvuga ngo umubyeyi wese akwiye guhana umwana we. Ugasanga mu muco nyarwanda hariho ko umwana iyo akosheje yahanwaga n'umubyeyi umwegereye, ariko ibyo ntago bigihari. Niyo mpamvu bidahari? Ntago mpamya ko impamvu bidahari ari iyindi, nuko twatakaje urukundo. Kandi Bibiliya bivuga neza ngo mukundane urukundo rwa kivandimwe, kandi mwibuke imbohe nk'ababohanwe nazo. Igihe cyose umuntu ari mu bintu bitandukanye bitarimo kuba byatuma agaragara mu ishusho nziza muri sosiyete, yaraboshywe, aba afite ibintu byamuboshye, ibintu byamubase. Rero birasaba ko tugerageza kwegera ababyeyi, tukaganira nabo. Ngira uruhare runini ndarushyira ku babyeyi kurusha kurushyira ku bana.
rero ababyeyi dukanguke tubashe kumenya neza ko aricyo dukwiye gukora kugira ngo u Rwanda twifuza ruzagire abayobozi beza, rugire imigenderanire myiza n'ibindi bihugu, ariko izo mbaraga zose u Rwanda rukeneye ruzikeneye mu rubyiruko. Inshuti za Hinduka TV rero turabashimiye ku bw'iki kiganiro, kandi nzi neza ko mucyumvishije. Ni ikiganiro cy'umumaro, ni ikiganiro cyiza cyabasha gutuma abana bagira uburere bwiza, imbaraga z'igihugu, kandi agaciro k'umunyarwanda ni ukuba ari muzima. Imana ibahereze umugisha.